kubomora gusa njye ntago njya musha ntago ujyusha iyo umuntu ambwiye ngo nonywesha Pridas ndababara. ariko muri comment hari abantu bashatse kuvuga ngo Kabananga buri izo miliyoni 700 kuko yari azifite. Abantu nabonye bandika bo muri comment wa mugabo we nakoze abantu basinziriye kuva 96 ne twaganiye ngo ko 96 we wari utaraza ni Kigali nuvuga ngo 96 wenda urugero rworoshye kugira ngo abantu babyumve nari mfite depo ihambura inkweto bakagushyira na regikoto mu gutwi. Regikoto kakanu bagushyira mu gutwi nimba nk'urugero ngewe nzovu nimba nje kwiyogoshesha muri isaro hari abakobwa banyuza mu mutwe akaguti ugafata akantu gashyira mu gutwi we kitwa gute se regikoto mu birenge ni imyakura kera kiro Doko Dufese yagufataga ninjoro yakubitaga ibibando hano ukabyumvira mu mutwe n'ukuri igisamba bakubitanga imyaka byose bijya mu bwongo gango no yicare hano duhita tugira reka nzina naguhera agacupa bimwera n'ubundi bageze muri oxygen. Kabananga ariko urabona kuntu afite fresher umuntu watunze amafaranga Kabananga yatunze icyo cya miliyoni igice cya miliyoni wa ni miliyoni 700 niko yambwiye icyo cya miliyoni se n'amafaranga uyase nangaye nangaye no ese urabona Kabananga urabona fresher umwana wo kumuyimo yutwaraturanye naraturanye ariko urabona kuntu muri oxygen baba bamwitayeho nese ibi biza n'ufuro n'ibiki iyi nyine bari gukorerwa massage ase kandi ubona agifite icyo cya miliyoni atarakoraga ibi ngibi ntabyo akora kamera vugisho ariko se mugani buriya biro yavuze ngo abakiba siporo ngo nibo bayamaze yavuze ngo naye wayariyeho kama navugisha ukuri icyo cya miliyoni nigeze nkiryaho Nzovu yari yaragiye iwacu Nyanza yari yaragiye guhinga guhinga umva abonye bimuyobera garuka umuvandimwe wa Musinga ntabwo nigeze mpinga arabeshya ntabwo nigeze njya guhinga icyo gihe urabona Kabananga afite icyo cya miliyoni kigenda nabaga i Burundi ncuza amasede ngenda mu bihugu nkajya ibugani nkajya gute Kabananga twaje namuherukaga ari umwana ufite imyaka 7 twiganye ku Muhima nisura mu ruta Kabananga murusha nk'imyaka nge ngize 5 Kabananga ari muri 40 n'ingahe andusha nk'umwe cyangwa 2 oya vugisha ukuri nge mfite 5 kanyangero nshakira iki umitaza ari cyo bitwaye Nzovu hano wasanga arabashaka ko ujya kubomora gusa njye ntago njya musha ntago ujyusha iyo umuntu ambwiye ngo nonywesha Pridas ndababara rwose tuvugisha uko yuko kandi n'amafaranga azagushiraho Kabananga namubujije ejo bundi yajya uyu mukobwa nawe aragukwa nta bintu urimo kumva biza mu mutwe umuntu arambwiye ngo burangwa igisambo iyo ugifashe ugakubita mu bworo bw'ikirenge umurangije abyumvira mu mutwe nawe arimo kubyumvira he mu bwonko ariko Kabananga urabona kazi kubaho nubwo amafaranga ega buriya iyo watunze icyo cya miliyoni buriya baravuga ngo umuntu watunze imodokari ntabwo waburi iringi cyangwa ipine cyangwa shamburiere Kabananga nimba yatunze icyo cya miliyoni n'ubundi aracyafite ibisigisigi ubu rero afite amafaranga ajya du arafite Kabananga se kugira ngo yabura nk'ibihumbi 50 kandi ibyo ngubwana ibyo buri umuntu wigeze gutunga nta kintu ntabwo bijya birangira reba iyo ndafite urabona n'umuntu atari nyakubaho inda wajya ni amibe ahubwo Kabananga afite indamibe amafaranga yose ni wa mukobwa ubwo urimo kumukorera massage mukwa tubodi niyo ushaka ngewe hari umuntu wambwiye ngo ngo wiyambura ubusa umukobwa akazagushinga akabere niyo ushaka mukora tuze kukurangira ahantu muyinkore hano mwebwe ntabwo muyikora ntabwo tuyikora tuze kuhakurangira iyi massage ya Kabananga nayo nshaka wowe ushaka iyi tubodi body to body umukobwa kuryo yanshinga akabere nkajya mu byishimo nkahita mu ishyamba ugahita umuha ishyamba ugahita umuboma
ko ugira no ya mishumisho ko muhamagara kumva telefone ica kirandya mwana hari abantu ngiye namaze gukatira n'amabondo ntuza wabonye filime mwita nde Noheli katurebe unasigaranye wowe Yakamwana na Gitafu nizo nshuti zawe ufite nabwiye noneho n'itangazamakuru muzakoresha Gita nakoya muzakoresha Noheli agakoresha Nyamabondo ngewe ntazampamagare ubu ngubu usigaranye inshuti n'abakati mwapfuye iki se mbabara Nyamabondo rero reka mbikubwire Nyamabondo bwa mbere twariyunze Nyamabondo aje Nyamabondo icyo mpfa nawe kamana ibaze nimba waratunze umugore sibyo mukamutakibana akwinjira mu rugo rwawe gute ngo umugore wawe ngo ni indaya mu buzima kamana ngabira nazajye umuntu kwinjira mu buzima kwinjira muri VIP nayo umuntu ntago ari byiza mubane ariko naje kwinjira mu bintu byawe ntago ari byiza twebwe muri social media duterana amagambo ariko nituzanemo abagore bacu abo tutakibana nabo batubyariye nazagira umuntu kuvugira umugore mwabyaranye ni amakosa s'il vous plaît no kwinjira mu buzima ngiye natandukanye nawe namuce no kuri Gisiraje urebe ko azongera gukorayo sibyo kashaye umukobwa nawe amasa neza ariko kamana nyama iri joro ushobora gusubira ku nzoga ubundi se yayivuye buriya yararwaye yagiye se yashikara apfuye we kamananga ariko urabona muri oxygen akamasaje yabakora kamananga njyarwaye naramusuye nyine ariko urabona nawe uzaze tugushyiraho mashini ya pedicure mashini ya pedicure ibimeze ite none se ni iyi mashini ikora massage ubundi pedicure manicure uzari mbonye oya agivuze medicure na massage oya ndikubaza pedicure manicure uzi bisobanuye iki kabananga twamubajije biramunanira kugira ngo se urabona iyo turebye urabona nk'akamananga barimo kumukorera sibyo bituma imitsi imeze neza ibirenge imyakura ibintu byose ibyo bita massage ntabwo ari massage ya telefone massage noneho pedicure se yo ni iki ni ukogosha umuntu peke nk'iya kera manicure ni ukugusiga inzara bakazikatagura bakajya gute bakazikogereza bakagushyira na regikoto mu gutwi regikoto ka kantu bagushyira mu gutwi nimba nk'urugero ngewe nzovu nimba nje kwiyogoshesha muri iyi salo hari abakobwa banyuza mu mutwe ugafata akantu gashyira mu gutwi we kitwa gute se regikoto ukunda massage mu mutwe se kamana wari umaze nk'umwaka udakaraba ariko kamananga zikubaho cyoko ubu buzima ngewe ntabwo nzabujyamo kuko ubwo inkweto nzivanyemo zahita zinukira abantu urumva rero ko ukeneye ahubwo kubikoresha pedicure ukeneye isuku wicyawe ni ukuyajyana mu kubomora atarashaka dusabe yiyambuye inkweto urabona inkweto hagiye zinuka ukagira ngo ni uruhu rw'inka rwaboze imbwa yose zifata ebyiri zose irazirukankana ariko iryo joro imbwa itwaye izo nkweto hari umupanga w'abaturanyi na Yakamwana yabaga yarimutse agira ngo umupanga niwe watwaye inkweto za Yakamwana kandi ari imbwa zitwaye mu mashinyagire yagendera none Yakamwana wazamuzanye akamukora pedicure muri oxygen reka muhamagara akamuhamagara kuri telefone aze tumukore pedicure kandi we turakogosha ubwo bwanwa ariko ziko maze no gukura rero izo mvi yakasara kwitaba anyita hano bahita ngo iki muri oxygen salo downtown oxygen ko nzi ko ushishutse none nka numva oxygen bikunanira wiyaka bino tugukore pedicure manicure umeze ute muvandimwe petit frère alo uri ku meza ya mbere nje kuhagusanga nanjye ndi hano kuri oxygen mu mujyi ngwino
ngwino bagukoreye massage ngwino bagukoreye message muhungu wanjye. bagukoreye massage alo yakavuye ntabwo aje ngo ari kuri meza ya mbere harimo kunywa agacupa. none se wowe turagukora pedicure cyangwa wowe oya ibi bya Kamanaga mumukoreye turakogosha muranyogosha ngiye turakogosha ariko Kabananga urabona kuntu afite n'amaguru ameze neza abakire burya baba ni kwa kuri nababwiye ngo amafaranga yahoze ntabwo ajya acika kandi we twambaye zino nkweto abantu hano bahita basohoka bakiriye inkweto zanjye ntabwo zinuka amaguru se aratunganyije nzabikora ariko Kamana icyo cya miliyoni cyamenye ugifite ibisigisigi ariko se buriya Nzovu Kabananga ntagifite ku mafaranga arayafite Kamananga ugira ngo amafaranga ye yarashize aracyafite wenda nk'icyo cya miliyoni asiganya akarobo ntabwo mu gihe urira Matimba se Matimba se Kamananga yigeze ajya mu ndaya we ngo wajyaga za Cadillac Kamananga yatunze umugore afite umwana mukuru nubwo umugore batakibana ariko wese umugore murabana Masandirine yamoye gukunda abagore n'inzoga Kabananga se bamuha nese bagiye kugutwika no massage baragukora ahubwo uzavuze ko baragukora massage nese mugiye gukora ibiki we tegereza urebe bakunzi ba Nzovu abari muri East Africa baba diaspora twakubise ukwezi kwa Noheli na Bonani dufite aba diaspora mujye muza hano Downtown muri Oxygen Salon Downtown muri Oxygen Salon bagiye no kuza abadiaspora aba diaspora ngiye mfite babiri mbone gusuhuza Nzeko na Mugisha azakora ubukwe mu kwa kangahe mu kwa mbere nawe tuzaba turi kumwe bose aba diaspora ugiye kuzajya bazana muri Oxygen nzambazana hano Nzovu abakiriya bawe uzabazane tuzajya tuba promotion aba diaspora bafite amadolari bishyura neza Nzovu urabona akamassage nese ntari kubyumva sanga utaga akaboko bagushyirire wombi byo mu birenge se sanga utaga akaboko bagushyirire wombi ndabizi ngo hano ni imyakura sanga utaga akaboko mu birenge ni imyakura kera kiro Roko Dufese yagufataga ninjoro yakubitaga ibibando hano ukabyumvira mu mutwe n'ukuri kwema rupanga igisambo kugikubita neza no kugikubita mu maguru abyumvira mu mutwe ariko Gasoyo ntabwo igikubita hari isigaye kubita hese ariko Daso ntabwo zigikubita Roko Dufese nizo zakubita ariko urabona kuntu abakire babaho neza nubwo yayamaze ariko urabona kuntu akibaho nyine nakubwiye ngo aho amafaranga yahoze ntabwo ajya acika kandi Nzovu rero amafaranga ukorera nta nubwo waza muri Oxygen ukoresha pedicure manicure nanywera Canores ariko nzanza hano noneho nge nimba nanywaga Knowless 3 nzanywa Knowless imwe amafaranga Knowless 2 nze hano Town okuze salon hano Downtown naho ngaho zigezweho igukorera amasuku mujye mugerageza muze hano urumva ko ari kudutangira kuzana abakiriya ni wowe bari aba diaspora bagomba kubazana hano Downtown urabona muri nivo ya kangahe ya kabiri hejuru Nzovu bagiye kukogosha noneho izo mvi bakirimo ka black wowe twabanza tukaguha promotion nyine ukazazana naba bakire bagenzi bawe bo mu gasyata bose ara ufite garage ara ufite damuro wo mu gasyata ngize ngo ni damuro kwa Karabutoni urusiga ari umusekirite wa mwana w'umubosi ariko ntagaze ibintu byiza aho biri naze muri Oxygen mujya mumenyaho ibintu byiza biri Oxygen ariya bwo iyo dusobanure tukadusobanurira abantu Oxygen bisobanuye ni umwuka n'ibiki Oxygen bisobanuye wowe se ntago wize sinyamona usobanura ibintu by'imibare n'ibintu bigize Oxygen ni Oxygen numva ni umwuka umuntu ahumeka ariko Nzovu uzi ko wize ni umwuka Oxygen ni nk'uko bavuga ngo hari ibyo bita carbonique bura uzi umuntu iyo umuntu agusuye umusuzunuka ni carbonique ariko umwuka mwiza wo no Oxygen mwebwe urabona ko ariko na hano isaro yanyu ni umwuka mwiza Damuru ko nyine amadive ngiye gusobanura n'umugwanjye Mama Sandrine
ko nyine amadive nibura mu kwezi kwa mbere ateniyeje 500 zayambonera. mugiye gusubirana na mama Sandrine? Reba hano ku ka etaje nta kibazo, reka turangize. Turi mu kiganiro, turi kuri salon hano Beti Town Oxygen. Nawe nimba ushaka guhumeka umwuka muzima za muri iyi salo, ntuzahumeke karibonike ngo usure umusuzunuko. Oxygen ni umwuka uhumura neza. Niho ndi kubona Kamananga, reka niturangiza turakuvugisha tuze udutemo amazi. abantu bajye baza muri Oxygen bareke kujya mu zindi salo. Ni hano aho bibera, bogosha neza, bakora massage nziza cyane, barimo kwikora Kamananga. Ko Kamananga yatunze icyo cya miliyoni, bya bisigisigi byiyo bisigaye nimba ari 200 birasigaranye, yaje gukoresha muri Oxygen. Ese ibikoresho bakoresha muri salo, ibikoresho uzi bakoresha muri salo kibi bari gukoresha? Yogosha cyangwa se igira ibikoresho uzi nibi? Ibikoresho hari imashini yogosha. Mbere ko wogosha umuntu urabanza ukayitunganya neza, ukayishyira alcohol kugira ngo nimba umaze kogosha umuntu atakwanduza enda indwara zo mu mutwe cyangwa hehe, bakanza bakayoza. Bamara kuyoza nano biterwa n'umuntu wogosha ibyo babita mayike. Intuzo ajya kugogosha bigitangwe ibihe ku mutwe nyine, kukogosha umusatsi nyine, kukogosha mu mutwe gaburiya. Uwogosha ntabwo yapfa kukogosha utamubwira ukuntu akogosha nyine. Style arakogosha. Ako nge style ubuse barakogosha Landlord bimeze gute? Nyiri byondo niyo barakogosha bimeze gute se? Nyine ujya ucya ano komanda umaraho nano ukamaraho ugacunga hejuru ukavana agasatsi gake. Reka bambu dukoresha hano nkubaze umbwire twitwa gute? Tozane ndatukoma. Uyu nguyu yajya yigira umunyabwenge ngo arusha bayaka ngo bakagute. Tugiye kujya mu nzara aka. Reka mbabyize kure aka ngaka babantu bagira inzara zabasesereye, akanono karuvanamo neza kagahera hirya gato. Nose kitwa gute? Nawe vuga izina ryako leta ngo Knowless. Nango nagashobora. No mu Kinyarwanda ntago uzi kuntu kitwa. Kameze nk'umukasi. Asitare ko bashiriye hara. Na jita fara hageze se. Ariko koko akasi ko kitwa gute? Wajita kwa yo umva ibyamamare babyibera hano ndama nabashatse nkababura kuva Oxygen hano abayabazana. Jita Yo imeze bite? Jita fusika urya neza. Jita none zonge kozana ibibazo byawe. Uyu muri kumwe ariko se kano ko kitwa gute? Jita wafashe mu kiganiro akaba kita Pokongi. Shyiraho mikoro neza. Pokongire mu Cyongereza se nakantu gakata inzara. Mu Cyongereza aho ni mu Kinyarwanda ko ntizi Icyongereza n'izi Igifaransa. Ariko imibare ngo urayumva cyane? Ndayumva. Tubwira imara ya 7. Kangahe? Mara ya 7. Mara ya 7? Uyu nawe twiganye kumwe. Mara ya 7 na nete natamba. Gaho tubwire mara ya 7 irangize. Nirangize. 7 ni 7, 7 kabiri ni 14, 7 gatatu ni 21, 7 kane ni 28, 7 gatanu ni 35, 7 gatandatu ine na kabiri, 7 karindwi ine n'icyenda, 7 umunani 5 gatandatu, 7 10 70. Tubwire mara ya 4. Iyo ngiyo tubwire mara ya 4. 4 rimwe ni 4, 4 kabiri ni 8, 4 gatatu ni 12, 4 kane ni 16, 4 gatanu ni 20, 4 gatatu ni 24, 4 karindwi ni 28, 4 icyenda ngeze ku 9, 3 gatandatu, 4 10 ni 10. Mara ya 11 duhite turangiza. 11 kuko ari bisaguka. Irangura cyane. Gute? Yigerageze twumve.
kangerageze 11 11 rimwe ni 11 12 ni 22 13 33 14 ine na kane 15 itanu na gatanu 16 itandatu na gatandatu 17 irindwi n'umunani 19 mirongo inani ni 11 ijana na 10 ariko none se warangije mu kangahe nangije wa munani kamananga mubaze mara kubwira kamananga ko gutungura oya reka ngo umubare watunze miliyoni okay oya nawe warazibaza miliyoni igizwe n'imibare ingahe akantu kwashya cyane miliyoni igizwe n'imibare ingahe igizwe n'imibare 7 urabikoze wasoma by the way ubwo turagiye ngiye kukubaza ikintu kintu sibyo kamananga miliyoni y'amanyarwanda ntabwo ari amashiringi miliyoni kugabanya kane ni kangahe kamananga nawe ubwo twagiye kamananga kabiri umubare wa kabiri gukuba 0.5 ni kangahe nta mibare uzi ni rimwe none se nanjye reka tujye ku mibare numvishe uyizi imana zose urazitubwiye mbaza umubare tugiye kukubaza umubare 49 ugabanyije 7 ni kangahe 49 kugabanya 7 ni 7 n'ubundi kuko 7 kubya 7 ni 49 nasoma bayitawe ngenzi imibare 50 ukubye 0.25 ni kangahe turareba ibyo uvuze 50 ukubye 0.25 50 dukubye 0.25 n'ubundi 50 uvuze 50 ni kabiri ariko serga ubikura yo uzima mvuze kabiri uvuze 50 iyo dukubye 0 undi 0 ni ubusa none ufata 25 ufata 50 tukaganya 25 ni kabiri ariko imibare wayise kandi bigagera kabananga ariko wapi kamananga nari imbere yiwe imyaka 2 kuko nageze mu wa 8 wari mu wa 6 ariko imibare warayitsindaga cyane ibyo ndusha nawe mbaza ikibazo none ndakubwira ibintu ubisubiramo nabyandika nta kibazo yamcyunyoye mbyandike se kandi urabivuga unabyandika serupyipyinyoye byisi yamcyonyoye nushaka uzayimbyandika kandi wabikora serupyipyinyure urashyira wangahe njyandi mikora mbyandike kamana bazane big si ikinyarwanda bazane big serupyipyinyure byisi harimo pyi inshuro ebyiri ubuzima mu kamana ngavuze ko ntabishobora byagorana baravuga ngo serupyipyinyure byisi umuntu utazi ikinyarwanda ntabwo yapfa kubyandika ariko we wabishobora n'imibare numvishe ngewe nabishobora nabyandika kabananga arangije gukorerwa pedicure ubu ngubu nawe tugiye kukogosha muri Oxygen Salon sawa reka ubaze ko nabonye serivisi hano muri kamananga bavandimwe nk'umuntu wagiye ukoresha ibintu bijyanye n'amasuku za massage n'ibiki numva gifite icyo cya miliyoni gifite amafaranga ariko wacyafite ibisigisigi bankoreka ka massage ko mu birenge mu mwanya numvaga ndi guhungetwa nta kabaraga mfite ariko ndumva amaraso ari gutembera neza ndashishikariza rero aba diaspora bagiye kuza mu mavakanse bose baze tubereka ahantu bazajya bakorerwa amasuku abo basaza nabo barwaye imitsi abo babosi b'inshuti zacu bose turabahaye karibu baze muri Oxygen Salon tubere Karaveri w'umureyo Karaveri ejo ndi yamaye amafaranga wabaga Dubai w'igicu ntangiye kuvuga uwamugaye oya Karaveri ni muzima Karaveri uvuga Dubai se ndavuga Karaveri uyu wari ufite Esperanza
wasigaye afite akaba Gisenyi. wari Esperance igikunda iwanyu. uriya ni umugabo ni umuriro ukomeye cyane. Bavandimwe rero turabasesikarije rwose muzaze, nanjye ndabyibone mubonye ko byabagara ivu. Iyi saro ejo ubuziranenge rwose ni muyigane, ni saro nziza cyane kuko umwanya numvaga ndi gusinzira, ariko ndumva akabaraga gatangiye kuza. Urimo gusinzira no mukobwa ku Masaga. Ese kuki nta muhungu umasa? Nge nibaje ikibazo, kuki nta muhungu umasa? Arahari nawe. Oya, arahari. Umuhungu namasa umukobwa. Umukobwa icyo bita umukobwa amasa umugabo. None umugabo nawe ukora muri oxygene amasa undi mugore. Ahubwo iyo fenomene wayisobanura gute? Babyita icyo kintu twarakize mu Gifaransa, nibyo bita masculine singulier. Ni kwa kundi igitsina kimwe kitamasa ikindi bahuje ibitsina. Babyita masculine féminin. Masculine ou féminin. Nge niko mbyumvise. Buriya ni kwa kundi nge namana no ko hari abantu ushaka kugaya. Abantu bavuga ngo nabatinganye, ugasanga umuhungu ku mungu barabomoranye. None umukobwa ku mukobwa barabomoranye. Biriya bintu nge nk'umuntu wize Bibiliya, Imana yaratubwiye ngo mwororoke mubyare nk'umusenyi wo ku nyanja. Ese umukobwa ku mukobwa iyo babomoranye bashaka kubyara, umuhungu ku muhungu bashaka kubyara. Nibyo rero n'ubundi kumasa umukobwa wo muri oxygene amasa umuhungu nawe akamasa umukobwa. Nibyo ngibyo. Ariko urumva ko twese tubikora neza. Mubikora neza, niyo mpamvu Kamananga avuze ati iyi saro yujuje ubuziranenge, sibyo? Zufu nawe sezira abantu mwa kino kiganiro twari turimo kugira ngo nawe bakomeze bakogoshe. Murakoze. Ndabwira inshuti zanjye ziri muri East Africa, ziri ku mugabane w'Uburayi, ndabwira abari Kasase, Chicago, hehe aho hose ipare mu Bufaransa. Mbone naho naramba kina yakina he muri Espagne. Muri Espagne yavuye Paris Saint-Germain akinira ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Mbappe ngwino nugera i Kigali uze muri oxygene bakogoshe bagiye gute n'ukuri ko bagukorera ryake, sibyo? Ni karibu n'abantu bari muri Amerika nabo ndabwira Nzeko, ndabwira Mugisha agiye gukora ubukwe. Ahubwo Mugisha agiye gukora ubukwe ku itariki 11 z'ukwa mbere. Najya gukora ubukwe azaze yiyogoshesha, arongore neza, ameze neza ku mutwe. Mugisha ndabikubwiye imbere y'Imana, uzaze muri oxygene bakogosha. Nanze ko azaza mu kwa 11, nze ko nzamukuzana. Nze ko twara nono ya modokari hano mu Rwanda bayita hoho bura ndayitinya. Umukobwa ufite amabuno, nge ntabwo twaryamana mujyanye na hoho yansikama nkita mbura umwuka, sibyo? Buriya hoho ubushatse bameze bateze ivatira bwa bukobwa bunanutse butobuto akangaka cyuko nta kibazo. Nuko angana n'umukobwa wanjye bita Sandrine wiga i Musanze. Icyo kibazo gusuza n'umukobwa wanjye ariga i Musanze. Shemera n'umudiaspora urimo kumwishyura. Bavuze ngo uriya mukobwa ngo ni uwa mukuru wawe ra, ngo ni uw'umuvandimwe. Nge nta mukuru wanjye ngo ni uw'umudamu uvindimwe n'umudamu wawe. Ni biri abanza nyine ngo naga cya kintu wagira ngo cyarwa rushwima ni ujya gukora n'ibigano ukajya kurya n'amabondo. Banyabondo nge namukatiye. Niwe wavuze ngo umwana si uwawe, ngo uramana ngo ni uwa mumuna. Nge bira bintu Nyamondo avuga birambabaza. Numuzakoshe Nyamondo nge sinzakorana nawe. Turi kurangiza ikiganiro kuri Oxygene TV. Okay, nakirangije. Ni ukwitabira iyi saro bayita oxygene, mukaza muri benshi kwiyogoshesha, gukora massage. Mubonye Kamananga bamukore ku mafaranga Kamananga ku cyoke cya miliyoni. Ibisigisigi byiwe asiganye nk'ibihumbi 100 abizanya muri oxygene kugira ngo bura umuntu watunze amafaranga ni ukuri kama ahorana isuku.
Kamananga iyo ataza gutunga amafaranga ntabwo muri oxygene ntabwo ari kuhaza ngo amukore message hari imiti ibihumbi 100 nsigaranye rekanyishyure bankorera inzara banyuze ibirenge bamukore pedicure manicure sawa ubwo nakagaruka. umwe mu basangwa bacu cyangwa se mu batumirwa bacu basanzwe bamenyerewe kuri Oxygene TV, ariko uyu munsi yifuje kudusura muri Oxygene Salon kugira ngo abashe kugira zimwe muri serivisi ahabwa, kuko ubwashize twaraganiriye ni umwe muri abagabo bariye amafaranga menshi mu mujyi wa Kigali, umuntu wariye hafi miliyoni 700. uyu munsi rero yadusuye muri Oxygene Salon aje gukoresha pedicure manicure nka serivisi zimwe muzo dutanga. Reka tangira bibwira abataramubonye ku kiganiro cya mbere babashe kumubona, babashe no kumenya uwo ari we. Turabasuhuje bavandimwe bakurikira Oxygene TV. Banyita Kabananga Isaac umure y'ukuri. Nkaba natumiwe hano kuza kureba ibikorwa bihabera kugira ngo nanjye nzababwire ko ibyo nahabonye ari ukuri, bitari bya bindi bita puraka cyangwa kubeshya. Uburonje gukurikirana ibintu bira hano kugira ngo nshishikarize, niba nkorera neza nshishikarize abadame abana bazajya baza muri salo bitewe n'ibyo nanjye ndabamabonye. Ubunje mwe kubagerageza mwigerageza Kabananga umuriro w'ukuri. uyu munsi ugeze muri Oxygene. Muri Oxygene urabona gute Oxygene Salon? Ndabona hameze neza, ibyangombwa byose. Nagiye mu masaro menshi atandukanye ariko ndabona ibyangombwa rwose byuzuye, mwujuje ubuziranenge. Urabona ko twaraza no kuza gukoresha baraza kunshongera, aracunga neza. Uriya mukongomani se aragukora, umeze nk'umukinnyi wagira ngo akina mu ba kabiri. Ashaka kuba ari umuhanga. Akamemu ni heza kabisa. Abatahazi ni hano kuri downtown, ni ahantu heza cyane, hatari akavuyo, hatari urusaku. Nanjye ngiye kubarebera, ngiye kubagerageza ndebe, ndaza kubabwira ibyavuyemo. Yego. None umusaza ubwashize twari turi kuganira, uri kugira abapapa n'abamama, even n'abasore n'abakobwa n'inkumi, ubagira inama ku bintu bijyanye no gucunga cyangwa se kubungabunga amafaranga. uyu munsi rero ugeze muri Oxygene, ariko mbere na mbere kubera ko wavuze ngo kuruba amafaranga yarashize ariko usigaranye ibitekerezo, nubwo uje kututestinga muri Oxygene kugira ngo rebe serivisi dutanga, wabanza gutanga ya message yawe ujye ukunda gutanga kuri bya bitekerezo usigaranye. Ibitekerezo bihari ni ibitekerezo byubaka. Ndashishikariza urubyiruko, abashesha kangwe cyangwa abagabo bikwerere, bareke gukina n'icyo bita amafaranga. Iyo ukinye yaragucika. Amafaranga ni umushyitsi ugusura, iyo utamuhaye karibu ngo mwakire neza arigendera. Ubwo rero niyo mpamvu mbabwira ngo nimukajye mukina n'amafaranga mujye muyaha agaciro, kugira ngo mukomeze mubane nayo. Iyo utayahaye agaciro arigendera. Kandi abantu bakenera ibintu byinshi. Narabikubwiye ubushize, narakubwiye ngo ushobora kurira miliyoni mu gitondo ukabwira umuntu nakuguriye mitiyu, kandi wari kugura mitiyu y'umwaka ukizigamira. Ni ukuvuga ngo mugomba kurya mwizigama. Njye wayanjye nayariye cyane, ariko abagore beza baba bayariyeho. Urumva ntiwari kuyamara udafite abagore beza, utatembereye ibihugu n'ibihugu. Yewe sinarayiriye kabisa. Ubu rero aho nageze ni ukwiyakira. Rero siporo nayo yanteye ibyishimo, nayo birayajyanye. Ubu tuvugana nariyakiriye, nibereye mu mutuzo wo kwiyakira. Ntiwambwira ngo njye Burayi, ntiwambwira ngo njye Bugande, ntiwambwira njye muri East Africa, aho hose narazengurutse. Sinakubwiye ko icyo nsigaje ari ukugira abantu inama, nkaba nibereye mu gasanire nikinira igisoro n'abandi basaza. Nugwikinira igisoro utanga ibitekerezo. Cyangwa ukajya kuri match ugatanga ibitekerezo. Byo cyabifite, ngira ngo umuntu amafaranga yamucitsa ahita umugabo ibitekerezo ndabizi rwose. Wabaza uriya mu cameraman witwa Jadone uzi ko ngira ibitekerezo. Mfite uruganda rw'ibitekerezo. Nibyo. Uretse rero publicité ndi bugukorera hangane dusanga ibintu ari byiza. Ariko rero sindakabate. Bangiye ibyanjye mbivugiraho, nisanga atari byiza nabyo ndagaya. Uraza kuza kubivuga. Ariko Oxygene irizewe. Nisanga ari byiza, saba n'izatari byiza ndavugaho byapfiye. Burya niko kuvugisha ukuri. Oya ariko nibyo ukuri ni ingenzi. Kuri niko kwa mbere. Ariko ndabona isara itakorere. Ntago yakora amakosa. Cyayiruze. Nazo kamera zirimo ibintu byose.
oya ntabwo yakora amakosa iruzi iyi ngiyi iyo yujuje ubuziranenge na serivisi inoze. hari n'abantu batazi kandi bamwe bajya gukoresha za Nyamirambo za Nyabugogo abantu batazi downtown ahangaha nta hantu woroshye rwose, nta hantu hagendeka hejuru ya bisi z'Inyamirambo wakenera n'akabisi byagutega moto kabireka ukafata akabisi ukakakumanuka na Nyamirambo muri gare rwose hejuru ya bisi z'Inyamirambo. aya hantu ni heza, salo yitwa Oxygen Salo. aya ni heza. Kabananga arahageze, tugiye kumwitaho tumukoreye pedicure manicure. Muri pedicure manicure uzi bisobanuye iki? Cyehe kwa muganga kubera ko ari bamaze iminsi nibereye barambwiye tujye ukora akantu kameze nk'aka massage kugira ngo imitsi irambuke neza amaraso atembere. Ubwo wasanga ari nk'ibyo byanywetse ko numva bwe biri mu kirime kimeze nk'igiportugal. Ntabwo ari nk'igiportugal kubitandukanye. Nizo urumva nimba atari igiportugal wasanga ari n'igihindi. None se dusobanurireho. No kuvuga ngo waravuze message zijyanye n'inuza no gukontorora imitsi y'umubiri. Oya nyine urumva nuko wavuze ngo umaze kunanirwa. Ni yo gukontorora amano amaguru akarambuka neza, imitsi gatembera neza. Iyo ni pedicure. Bya bindi bijya kumera nk'ikibafu. Kuraba gushyira mu mashini. Murabigira hano? Tugiye kugushyira mu mashini ya pedicure ahubwo. Ko mwaba murenzeho. Ibi bintu biba ahantu hamwe Kicukiro. Kicukiro sinzana ngo biba umanuka usa nk'ujya ku kiliziya. Na hano muri Oxygen dufite imashini ya pedicure tugushyiramo imitsi nyine nkaho umaze igihe unaniwe abapapa benshi batunze amafaranga ntago bajya bashobora kwiyitaho. Nta nagasiporo tuba dukora. Nta siporo bajya baza muri Oxygen tukabashyira mu mashini ya pedicure. Oya bazajya baza, nzajya mbakora muri sauna mite mbaza ntanga. Oya niko binameze. Ninjyana muri sauna ndaza ko bashishikariza. Ni ukuvuga ngo Kabananga umureye w'ukuri ageze muri Oxygen. Ni ibyifuzo watubwiye kugira ngo ubashe kuza muri Oxygen. Usanzwe uri umushyitsi kuri Oxygen TV. Twagwaye karibu, ubundi twakwiye kuba ariho turi gukora, ariko uyu munsi twavuze ngo reka Kabananga kubera ko yadusabye kugera muri Oxygen Salo ahagere yumve koko serivisi tuvuga dutanga niba ari ukuri ko zimeze neza cyangwa se niba zitangwa neza. Uyu munsi natwe nicyo twagukoreye, twagwaye karibu muri Oxygen Salo. Uyu munsi rero tugiye kugukorera pedicure manicure. Ubwo ngubwo ku bantu batabisobanukiwe neza, manicure ni ibijyanye no ku maboko, baragucira inzara z'amaboko, bagukorera aka massage ku maboko. Noneho pedicure baragucira inzara z'amaguru, bagushyire mu mashini ikora massage y'amaguru, then bagukorera n'aka massage k'amaguru. Izo nizo serivisi tugiye kuguha. Ariko no kogosha kubera ko twogosha abapapa nabwo turaza kuza kuguconga ubwo bwanwa neza, twongere tugukoreho ryake, mbese baraza kuza kukubona usohotse muri Oxygen. Mbonye ahita avuga ati se wa musaza ariyuburuye. Nicyo kintu tugiye gukora. Ibyo nibyo tuba dushaka abanyarwanda, nibyo ngibyo. Buryo umuntu ajyana kujya akora isuku hagira icyo ahindukaho. Abantu ndabakontorora. Urabakontorora. Nanjye nzi gukontorora. Ni ukuvuga ngo abantu benshi banatunza amafaranga ariko ntago bajya bita ngo bagire isuku cyane abapapa. Turi kuri kamera, isi yose iri kutureba, tugiye gukora ibintu biri live. Mutazajya muvuga ngo nukubeshya, tugiye kubikora gutya bigaragara. Nimuza kubona ari byiza namwe muratanga muratanga comment mudukandire subscribe, mukore na share kugira ngo dukomeze twungurana ibitekerezo. Yego. Reka akazi gatangire ka serivisi tugiye kuguha. Ahangaha twari turi kuri Oxygen TV, ariko noneho turi gukorera ikiganiro muri Oxygen Salon. Niho turi downtown hejuru ya bisi z'Inyamirambo. Kabananga umureye w'ukuri tugiye kumuha serivisi yo gukora pedicure manicure. Reka tugushakira umukobwa aza gukorere, araza kuza kukwibwira nawe umumenye kugira ngo abashe kuguha serivisi. Yego. Kabananga urabona wageze muri Oxygen Salo, tugiye kugukora pedicure. Uko twari turi gukubwira, iyi ni imashini ya pedicure. Ushyiramo amaguru ikagukorera massage y'ibirenge, imitsi ikagororoka nyine ku bantu barwaye. Yari ipfunditse ku bantu barwara imitsi. Iyi ni imashini nyine ikora massage. Ni ukuvuga ngo nicyo kintu tugiye kugukorera hano muri Oxygen Salo. Uyu urabona ko ari umukobwa akora neza, akora inzara nyine ku bagabo. Nuko witwa nde? Utavuga cyane, hari washonje. Utavuga cyane. Yitwa Kayezu Gogo. Kayezu Gogo. Ubwo ni Gogo mu bisanzwe. Nanjye banyita Kabananga Isaac umureye w'ukuri. Umugabo wawe mu amafaranga menshi atagira ingano. Amafaranga yose ntawanyibye. Ntawanyibye n'ukuyarya. Yayamaze atageze muri Oxygen ngo natwe aduhe. Mwihangane sigaranye ibitekerezo byonyine. Ariko uyu munsi uraduhaho.
ndagerageza. Uragerageza ntago wabura na dukiya, nta muntu wakize ujya ubura make. Ndagerageza, nta muntu ujya ubura imigozi imuhambira. Gukora ikatangira gukorere nibyo sawa gogo, urakora pedicure ugiye kumukorera. Urabanza amaboko, urabanza amaguru. Yego, amaguru. Tukuri n'itungo. Hano tugira serivisi nziza rwose ku buryo Kabananga agiye kugenda rwose imitsi wahora avuga ngo imurya. Narajegeye wa mugabo we. Wageze muri oxygene rwose. Kanange bankoreho. Ubuze ni mujye mukorera n'abakinnyi b'umupira nibajye baza muri. Uzabazana aho abakinnyi ba Rayon Sport. Zazanye abakinnyi ba Rayon Sport mu bakorere bose. Sibyo? Zazana abakinnyi ba Rayon Sport mu bakorere bose. Nawe imitsi bayaragagaye. Oya nibyo. Imirundi kubakubita za godiyo. Ahubwo n'abakiri huriya batazi gukoresha ka pedicure manicure. Oya ntago abantu bazi kuba orega. Ujabo za umuntu atunze miliyari zingahe. Kabananga ruga amafaranga yashize ariko zikakizi no kubaho. Ushobora gusanga umuntu afite miliyari zingahe atazi no kujya muri sauna ya 5. Ariko rero cyangwa ngo aze nkanga bamukorera. Ni ikibazo. Urabona nk'ubu nibura ku mafaranga make usigaranye uzatereka no muri oxygene nyene bateze imbere. Ibi bintu byanyu bifite gahunda rwose. Bifite gahunda. Ubu ntibiri buntwike se nibishoboka. Oya nta kibazo hano uri kumva ka massage kuntu kaba karimo karacengera. Turatuntu dusa nk'utukiri. Urajya ugira amaguru gutya nyine nawe ku buryo umuntu inkora muvoma. Suri ko twumva. Utuntu dusa nk'utukiri gito. Urumva ko amafaranga yawe wayamaze utakoresha pedicure manicure. Oya nzajya nza muri salo. Niyo najya nza buri cyumweru wenda mu kane mu kwezi ntacyo bitwaye. Oya nta kibazo rwose. Muri weekend ubundi ugomba kuza ukaruhukira muri oxygene. Oya niko bimeze rwose. Oya niko bimeze. Hujuje ubuziranenge hano hantu. Ameze neza rwose. Kabananga ari abakobwa barasohokanye mu masaro. Ni mu kabari njyana n'abagore mu masaro barijyana. Barayabahaga duhurira mu bubari bukomeye cyangwa mu boate cyangwa bya saro sinabijyamo. Saro ntabakuriye wajyanye muri saro. Bakora fresheri nkakubwira musanga. Ntabwo najya guherekeza umugore mu masaro. Ariko mu kabari ho mujyanayo. Mu kabari ko tuba twikikijwe n'abagore barenga 20 tuba tumeze nk'abashake. Ariko ubu ngubu bintu nyine byinuza byo kusohoka cyane bisa nkaho byacize kubera amafaranga yashize cyangwa n'ubu ngubu. Uretse se nkanjye wenda yacogoye agashira. Uyafite we yazana iyo mikino yo kujya kuyasohokamo. Kandi ariyo nama maze imisi ngira abantu. Ariko maze imisi utangira nama. Eza ntitwabagiriye inama amafaranga yanyu muyaziga. None n'amafaranga yo kujya kunywera cyangwa yo kujya kurara muri boîte. Ubuze uramutse ugiye muri boutique bakagushyiraho umuziki ushaka ntabwo wanywa inzu ugataha amahoro. Mu kiganiro cy'ubwashize wavuze yuko dore hari umubosi nyiri Cadillac yongeye afungura Sanisite kwinjira ni 20. Ubu wajya gutanga 20 zo kwinjira muri boîte udakonsoma. Yahizanye iryoshye imeze neza. Ariko hari abapapa bayatanga. Aya amafaranga barayatanga ariko bugiye sinajya gutanga amafaranga muri boîte. Burya amafaranga wajyana ku mazi ukareba inyoni ukareba ibisiga ukareba inyange ukaruka umutwe ukareba views z'imbere z'ikiyaga. Burya n'abazungu icyo baturusha ujya bajya bagira igihe cyo kujya muri vacances bakajya gutembera ahantu ku mazi ku nyanja. Ntabwo gutembera ari kujya mu bushyuhe ngo ibintu bikumena umutwe uve mujya kugura headaches cyangwa gishoni. Ugomba kureba burya Imana yaduhaye ibintu byiza ntitwabimenya. Iyo uri mujya kureba ibintu byo ku kiyaga cya ku nyanja ngo byoza ubwonko ugarambuka neza kurusha kujya ahantu hari ibintu bidundadunda bikubita. Uretse ko n'akazi cyari keza gatuma umuntu ajya muri mudi ariko nanone uragabanya. Nka bya bindi baba bati munywe inzoga ariko munywe resi munywe gake gake. Nese wanyweye inzoga nyinshi ubona utandavura. Ariko iyo wanyweye duke ujera utujera neza ugataha amahoro. Ariko muri comment hari abantu bashatse kuvuga ngo Kabananga buri izo miliyoni 700 kuko yari azifite. Abantu nabonye bandika bo muri comment wa mugabo we nakoze abantu basinziriye kuva 96. Twaganiye nk'uwa ko 96 we wari utaraza ni Kigali. Nuvuga ngo 96 wenda urugero rworoshye kugira ngo abantu babyumve. Nari mfite depo ihambura inkweto. Izi nkweto bajyaga bazamura hejuru burya. Mbu muvunja ingira bureau de change 3. Wenda tuvuge ko
wenda tuvuye ko mu mutungo barika likide wenda tuvuye ko nafite miliyoni 200 cyangwa 300 neze miliyoni 200 cyangwa niyo zaba 100 za kiragiye 9 zigereranye n'imyaka tugezemo yabarangaye no kuvuga ngo kiragiye wari utunze nka miliyoni 100 nizo ugereranya na miliyoni 700 cyangwa miliyari none se yabarangaye none se wa mugabo we Primus yaguraga 125 iruri rigura iryitane gura 25 mitsingi ari turuwasa ubu ngubu senyisa wayiryaga saa 6 nimugoroba ubu muri uyu munsi 5 ntibigira gute uteka mu rugo ntago 5 bikora ntago warya saa 6 ukarya nimugoroba. Ese Kabananga wenda nkawe watunze amafaranga arabajeni benshi baba bumva ko gutunga amafaranga ubundi gukira byararangiye ko abajeni benshi bafite ubwoba oya nukagukira biracyashoboka nukajya ugira ubwoba iyo uvutse Nyagasana guteganyiriza nibizagutunga nibizakubaho. Yego nimba Imana yaravuze ngo mu 2028 Jado cyangwa Oxygene Salon 2028 azaba afite miliyari byanze bikunze bizasohora. Ushobora no gusaza buze nta bagabo bibere babo bafite imyaka 40-50 barya kwa banyine babirirwa birebera televiziyo baba gusaza nta mafaranga ugira amafaranga kugira ngo aboneke no gukora no gufungura ubwonko. Abajene bareke kugira ubwoba gukira becyasho abajene bo bari nabagira inama cyagiye ntabebwe abajene iyo baguze ya nkweto ya Timberland ya indi igera hejuru agakubitamo ingofero nziza akajya kurya umuziki akinywera cya cyuma agataye wabo muri geto aba yumva ko ngo ari umusitari. Kandi ubusitari bwa mbere ni hehe ni mu mufuka iyo udafite amafaranga nta busitari baburimo iyo utabasha kurya iyo burusheti cyangwa kunywa iyo byeri nta mugabo wo kurimo. Ni ukuvuga ngo rero ugomba gukora cyane amanywa nijoro ugakora kugira ngo uzabone uko wicara kwakira uryo fi ariko ntayo wayikoreye. Ni ukuvuga ngo icyo kintu cyo ukimazeho impungenge gukira birashoboka ku bajeni birashoboka. Tipi benshi rimwe na rimwe nyine usanga bari gushaka guca amashortcut oya bareke no kwiheba birashoboka iyo ukiri umujeni ufite amahirwe menshi none ze amahirwe naba mfite muri iyi myaka mfite niyo umujeni yaba afite yandurandusha amahirwe. Ahubwo se ko bavuga ngo umuntu wese watunze amafaranga bijya bibaho kongera gutunga amafaranga uracyafite icyo cyizere cyuko bizashoboka. Aba afite amahirwe ya kabiri ariko ntabwo ushobora gutunga nkayo wari utunze ushobora gutunga duke twiza two kugushajisha ukatujera neza kandi ugasaza neza. Icyo cyizere waba ugifite? Ntize cyizere ntagifite ko amafaranga atashize burundu ushatse nagurisha n'agasambo kamwe nkabona igishoro cyo gukora ariko nuko mbona ntabyo nkeneye ngiye ndashaka kuruhuka nkatanga ibitekerezo. Gukora ntabwo ukiri ushaka gukora abana barakora mfite abana bakora bafite amaduka bafite iki abagore banjye barakora bahambura amabaro y'imyenda bagira gute ngiye ndashaka gutanga ibitekerezo abantu bakareka kwigunga bakareka kwiheba. Ubundi kuri ubu ngubu tubwiza ukuri kuri ubu ngubu ufite abagore bangahe wemera cyangwa abo nemera ni 3 n'abana 11 inshoreke zo zigera mu 3,000 zari ko amaze no kuzivamo byararanye zo narazisezeriye rezi ko zazaga zishaka amafaranga akaba yarajize ubu nta n'ikikwiteza neza ari umuntu wakwiteza nta mafaranga ufite iyo yashize zirabimenye zigaye zimara mbazengira ngo ibitekerezo byatumarira iki kandi ibitekerezo banki irakubwira iti umuvandimwe igumushinga nese banki ni kwanga igumushinga iyo wize neza igwa amafaranga mu minsi ya vuba iyo wize nabi utegereza igisubizo kuri banki ukakibura. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ni iki ni ibitekerezo. Nese ujya gushinga zino saro waraje delegite itofata inzu cyangwa wari wabanje kubitekerezaho oya igitekerezo ubu ni ibitekerezo bya mbere nyine burya ibitekerezo nibyo bibanza gukora mbere y'ibintu byose. Ukuvuga ngo inshoreke ntago zikikwiteza byararangiye kuko zo zikunda ariko wowe wabona inshoreke ziri ari amafaranga nakuriya uko ukaziteza ni wowe waba waraziretse cyane izo zakuretse kuko amafaranga yashize. Oya nta mugore wareko mugabo ni ngewe wijyanye ku ruhande ngewe wijyanye ku ruhande ariko iyo nyeneye inshuti yanjye runaka yanyitwaye neza nkayibwira ni ngwino tuganire iraza ukagira uko wigenza nk'umupapa
oya byo twarabirenze ni kwa kuno bati ngwino sheri dusangira agafi dusangira akadari ibintu nk'ibyo nawe yishimemo tujye mu kazi k'ikinyarwanda tutahe tunezerewe. Ariko hari ikintu muri comment bavuze mu bapapa mwabanye cyangwa se mu kigare wagenderagamo habuze nabongera kugufata amaboko ku buryo bongera kukuzamura cyangwa se inshuti wapi nta kintu kira kigare nta kintu kiba kimaze. Kigare cy'abahanzi mu Rwanda nabo nta kintu babifitiye ariko ubu ngubu aba diaspora bose turi kumwe nta kibazo. Abapapa se mwasangiraga? Papa twasangiraga bajya bamamagara ati ngwino tuganire, Grit Hotel bavukiye ajya amamagara, Kristo kwa Vena ajya amamagara, ariko kubera ko nta kimwe inzoga inzoga iyo uzinywa zigutera courage zo kujya mu Kigali cy'ibiganiro, ariko buryo utanywa inzoga nta gashyuho ufite, ugenda gake. Yego, niyo mpamvu ubu ngubu mbese ibintu ndabona mushuti wawe Nzofashe. Nzovu bite Jean Nzovu waje ugasuhuza ngwino usuhuze nta kibazo barimo konkorera amasuku ngwino usuhuze ngwino usuhuze ariko ngwino usuhuze mushuti wawe dora ngwino usuhuze ariko mwagiye musirimuka Jean Nzovu mwagiye musirimuka wowe wibera mu mipuri yonyine gusa nta nzoga tunywa n'amazi suza se Nzovu wagiye uza ugakorerwa amasuku wagiye uza none wowe ushaka ariko Nzovu umvase ninde uzaba mucomaze ninde uzaba ariko jewe nzaba mucoma Nzovu ariko wagiye ubu musirimu urabona ko kabananga n'ubwo ari amafaranga wagiye umusirimu sha wagiye umusirimu hoya Nzovu urabona ko ari mu mashira pedicure ariko Nzovu urumva ko Nzovu we aracyari muri bya bindi bya bindi byayamaze sha nibyo yibereyemo. Nzovu nawe yavuze ngo ashaka kwiyogoshesha muri Oxygen, niyo mpamvu ubona aje turashaka kuza kumwogosha turebe koko ndeba abasitari bose ugiye none nabayaka abasitari bose baba YouTube ko bose ugiye kubibasira. Oxygen igomba kuba salo nziza muri uno mujyi kandi itanga serivisi. Umuntu agomba no guhamagara n'abakinyi n'ibiki bose. Oya bagomba kujya basa n'abahanzi cyane rwose. Turimo turaganira ku nzira yawe, tukubwira kuntu muri comment bagiye batubwira ko amafaranga uvuga ko wari ufite miliyoni 700 ukazimara, ariko hafite kuba utayara yamaze kuko wenda yo miliyoni 700 utazirya ngo uzimare. Amafaranga ntago apfa gushira, hari imitungo baraguzemo nk'ubwo muri abo bagore batatu bose bamazu yabo no masambo yabo bose baratuye. Nukuvuga ngo nta umuntu yaba ari amafaranga ntago harababara ikiti. Yego, ariko n'imitungo nayo uyibariramo buryo byose wabibariyemo, niyo mpamvu mvuze ayo mafaranga. Wibibariramo kuba abagore n'abana babo bigira igihe barira igihe bakaba bari mu mazu yabo, nabyo no kubishimira Imana. Naho ubundi twebwe rero abagabo bariye amafaranga nta n'ubu dusaza tukiyarya. None si ibi byose si amafaranga. N'ubundi dusaza tukiyarya cyane. Abantu baratuze rwose, urabona ko n'ubundi nubwo yashira n'ubundi bagomeze kuba basirimu, kuko hari abantu benshi batunze na miliyoni 50 utaza mu mashini pedicure. Nkubwiye imyaka mfite ngo yishyure 15,000. nyine nkubwiye imyaka mfite abayifite bagenzi banjye bose bazanye imvi nka buriya Nzovu turangana. Tumara amatsiko ufite imyaka ingahe? Nzovu turangana. Hariyo narwaye mitatu, hariyo nabanje gushaka amafaranga 2 ubwo ni 5. Mfite imyaka hafi 53. Kuko nkuraho yayindi warwaye. Ariko Nzovu we ntiyigeze ayikuraho, yose aracyayifite. Burya Nzovu twarabyirukanye mu muhima. Nzovu twarabyirukanye ara mu muhima nuwa kera cyane. Kabananga turagushimiye kuba waje kuduteza imbere muri Oxygen Salon. Turanishimye cyane, urabona ko n'abakozi babikunze kandi babyishimiye. Reka ngewe ndangize ikiganiro cyangwa se ndangize kino kiganiro twari turimo turaganira kugira ngo serivisi waje guhabwa ihabwe neza utuje. Yego, tutarimo kuganira amagambo menshi kugira ngo ubashe kubifiringa cyangwa se ubashe kunyurwa n'iyo serivisi. Murakoze. Nanashishikariza cyane abantu kuduteza imbere kuri Oxygen Salon. Dukorera hano downtown hejuru ya bisi z'inyamirambo, umuryango ni F2 nimero 36. Ndatanga nimero kugira ngo abantu badukurikiye, abapapa bashaka kuza gukoresha pedicure manicure,
ni 0788 366 45 27. Dutanga serivisi zose, dutanga serivisi z'abadamu, abana, turogosha, turadefiriza, dukora make-up, dukora n'inzara ku buryo bwiza. Murabona ko rwose serivisi zacu wenda araza kuza kubabwira kugira ngo abapapa badukurikiye babashe kumenya ngo byakunda ko umuntu yajya kwisukuza cyangwa se gukora isuku muri weekend, gukoresha pedicure manicure, bakagucira inzara bakagutunganya. Abapapa benshi hari igihe mu rugo batinya no kwambura inkweto cyangwa bageze ahantu kubera nyine bataba batunganye neza. Ariko n'umuntu wakoramo inkweto, ari n'umuntu wakoramo inkweto abantu bari muri salo bose bagahita biruka. Kandi muri Oxygen ni igisubizo cyiza kubera nta suka bafite. Yego. Reka rero uyu mukobwa agomeza kwiteho, uyu mumama agukorere neza, kandi ndakeka ko uri bunyurwe kuko serivisi za Oxygen ni nyamibwa. Tuzitanga neza rwose, serivisi ibinoze. Yego. Nanashishikariza cyane abantu kutugana. Hano turi muri downtown, ubutaha wenda tuzakorera muri Oxygen salo yo muri Chic no muri Tropico. Hose dufitemo salo. Yego. Ubwo ngubwo abantu badukurikiye bari no kureba kino kiganiro babashe kuzamekinga sure iyo muri Tropico. Winjira muri Tropico ugahita ubona umuryango ukimara kuba security bamaze kugusaka, uhita ubona ibyapa byanditseho Oxygen Kigali Nails. Noneho muri Chic winjira hariya ku Muti Restaurant inyuma ya Access Bank, uhita ubona Oxygen Salon, naho batanga serivisi nziza kandi inoze. Ariko uyu munsi twakoreye ikiganiro kuri Oxygen Salon. Reka Kabananga agomeze guhabwa serivisi yiwe kandi atuje. Murakoze.